duheruka Cedric ajya ku ishuri yasinze mwarimu wakabibona byamuguye amahoro hagato nyuma y'amakuru yahawe n'umubyeyi we Karemera yariye Karungu n'urunana Suranshubije cyangwa urambajije nawe None surajya ngo usubize iki Karemera icyo nkubajije sinacyumvise neza gisubiremo nakubajije ngo urashaka kunkora iki ahako surajya ngo nkubwire ngo uzakora iki Karemera Niba ngusobanura ntunyumve urumva narenzaho iki koko. Ubuso uragira ngo nzanye nsinga nkukingiranye mu nzu ntwari imfunguzo. Sinumva impamvu yatuma mama mbwira ko yabonye abagabo bazanga mukaganira. Mwarangiza mugahaguruka mukajyana tababonye nuri. Nanjye sinumva impamvu wemera ibyo mama wawe yakubwiye. Kandi uzi neza ko izuye abadayimoni b'urwanganyanga. Niki wamburanya koko ku buryo ujya mu bandi bagabo? Nakubwiye ko nta bagabo nigeze njya mu kareme. Navuye aha ngiye kwa Filipo kureba kantengwa nta handi hantu nagiye hanyuma amajwi y'abagabo mama yumvise bavugira hano ngiye abo bagabo ntabonze yewe nta nawo nabonye genda ubaze wakubwiye ko yabumvise akubwira abaribo yambwiye ko yabumvise ariko atigeze asohoka mu nzu ngo arebe abaribo urumva bambwire ndashaka kumenya abaribo bashenze bahengera ntari bakanzira mu rugo wanjye ngiye nakubwiye ko ntabonze Kareme nta nawo nabonye aho nari ngiye naho nahakubwiye urumva nari ngiye kureba kantengo niyo nshuti mfite inyarurembo ubuse nkuri iki kongira ngo menye ko kuvugisha kuri hagati yawe na mama wanjye ngiye ntango umuntu mbeshyira Kareme ngwino tujye wa kantengo ndabizi neza aya masaha ntarajya ku kazi nitugerayo urumva sindi buvuge maze ugende umubaze ibyo ushaka mubaza siki Umubaze ni bejo naramusanze hakorera kwa Filipo. Umubaze isaha nahagere niyo nahaviriye. Maze ukunda utuze da. Muri make urashaka kongera injajwe. Sukuru ushaka se ngwino tugende rwose. Kantengwa niwe muntu wenyine nizera inahanga. Urumva niwe nizera hano inyarurembo. Yewe ni nawe wenyine uzi ko ntwite. Niyo mpamvu rero nagiye kumureba. Kuko niwe wenyine mbasha kubwira ukomerewe. Nawe najyana nawe nori. Nanjye rero sinshaka gukomeza kunkekera gusa Kareme. Nzi ko nzabigenza nkamenya ukuri nori. Nzikore ryanjye perereza. Gusa birabe byuye. Kuko nako nakorekana ico cecekere. Wavuze se uracecekere iki? Sura mu byuvuze Cedric. Nta mpamvu yo kuba insubirisha Mariko. Ko ibyo uvuze byose nabihakanye. Urahakana ko ntako nshya ngindisha kandi bari wasinze. Cyo nemera nuko amasomo ya nyuma ya saa sita ntayize kandi impamvu nayize nuko ntari meze neza ibindi byose ni ukumbeshya mbese muri make ntabwo ni usa niyo mpamvu zo gukora igihano naguhaye impamvu nanze kugikora nuko nanze kwiyanduza nawe urabibona kandi sinikoraho uti sinikoraho nyine mba nambaye agashati gakeye n'isengeri nziza yererana n'urukweto rwanjye rwiza rwererana hanyuma se byubiyeho nuko udakora igihano naguhaye ako se tica wowe uyoboye ko gutukuza amatari icyaha ngo kugira gute gutokoza amata nyine kwanduza urukweto rwanjye rwiza kandi ruhenze rwera nk'amata aha ntujya wundakira na Cedric wowe ni wabiha agaciro ga nakize inkweto zanjye ni waza agaciro kuko utazi ko zigura ntabwo nduko zigura ngende arenze mwana tica mba nambaye inkweto yahataye igiciro cyane ceceka aho ngaho suko nta nisoni ugira uzi ko narenze kwanyitse bigeze aho Cedric urumva amagambo uvugira imirange nta nisoni ariko se ubwo mvuze nabi ko mvuze ukuri genda none hagenda kwegerana guhaye abantu bave kuri asambe mawa kirangije vuba nakubwiye ko nta kwanduza urukweto rwanjye sinzi impamvu udashaka kubyumva niba utanyumviye rero ndakujyana kwa Headmaster niba uri bwumvire sinanze kumenya uryo Cedric numva guri umwana mwiza w'umwana wumvira ariko urantunguye ntonunguye tica sinarinzi ko ishyari ryakurenze kubera kubona ko nkurenzeho Ariko ubwo zikusa nkwanzetse hano kankwa Nagira ngo abana bagende mbone kugira icyo nkwibariza busho Kahoda Ubwo se nicyo ushaka kumbaza abana bacu batumva kuzi ko ntacyo tujye tubahisha Natinyaga ko bibaye ngombwa ko dutongana tutabatonganira mu maso busho Ngo iki None urateganya no gutongana se Birashoboka cyane ko kugeza ubu ntazi byawe busho Ariko subwo ibyange tutazi ni ibiki koko None se ubuye ni umunsi wa kangahe Si uwa gatatu uva ahangaha ugasiga umbwiye ko bari bukwishyure ukaza uko wagiye imirimo yo ku kagari ko mpera kuvuga ko muyirangiza ukishyurwa ayo mafaranga yaheze hehe ariko rwose ubu wabona warahembwa ugakoresha amafaranga ibyo tutumvikanye ubusho urabizi twumvikanye kuyagura moto
Nibarampemba yewe kaka. Eh, nange rwose moto ndayikeneye cyane, nta kindi nayakoresha. Kandi rero binabaye ngombwa ko akoreshwa ikindi, nabyo urumva ko twakivuganaho. None se byagenze bite ko bataguhemba? Aha. Nanga kupfa guhamya, ubunezi ubwo abantu bagombaga kuza kugenzura ibyo nakoze rwose, ntibabonekiye rimwe ngo babigenzure. None ubwo barumva batadutindira? Kose bagutindira batagutindira, ubwo urumva ibyo babizi koko kankwa. Gusa cyokora ngo banyuma arabone ku uyu munsi. Eh, ni nayo mpamvu nazindutse nitegura ngo ngeyo. Noneho nabona kagasura bashobora guhita baguhereza. Eh, cyane rwose. Eh, noneho reka nitunganye tujyane busho. Ko tujyane? Eh, tujyane hise ka. Tujyane nyine kugira ngo nibaguhaye amafaranga tube turi kumwe. Erega nagucungira n'umutekano. Unjunyire umutekano singo ntabiki ubaye bodyguard sekane ugwagize umenya ko wishyuwe amafaranga menshi akagutegera mu nzira urukagira ubwoba yewe bw'ubusa imisira barirwa ku ntoki ngo hano kwa bushombe dutunge ipikipiki we ahari isuka hagiye kuvugira mahoni ipikipiki we Savuye mu nzira nkikubira wa mukobwa sinakuye ko nashaka gutongana nawe nanjye ariko nakubwiye ko ntava utambwiye icyo wabikoreye ariko ubundi warerewe indirimbo ndirimbye ari yo kugusubiza ariko ntubyumve burasa waririmbagara mvira mu rugo nore ntontera umwako rwose nabanje imana ndashaka kumenya impamvu ushaka kunteranya n'umugabo wanjye ushaka kuguteranya n'umugabo wawe umuntu w'umubyeyi aricara agahimba ikinyoma nka kiriya abagabo bwikamera kumvise wanjye wabakubaza waberekana ndakwihanije rwose ugabanye kunteranya na Karemera kuko nukomeza kunyiyenzaho bizaba nabi urakanga ndese ubwo ese muko niba utarugiye mu bandi bagabo kuki wavuye mu rugo umugabo wawe atabizi ibyo se birakureba mukecuru mukecuru ni nyina wa nyogokuru nakwiyamye kunyita umukecuru Njyewe ndagusabye rwose urumva uduha amahoro njye n'umugabo wanjye kuko twibaniye neza sinzi impamvu rero ushaka kuduteranya iyo mubana neza yari kuba kwizera ni wowe utuma atanyizera uhimba ibinyoma bitabayeho njye nkwiyamye kumfuhera nkaho ndi mukeba wawe mfuhera nkaho ndi mukeba wawe hewe ubundi wazera ukavugisha ukuri ko utashakaga ko umuhungu wawe azana umugore ntuntondagire nori oya niba warumvaga hamubera umugore none akaba yaranzanye ndambi wagasuzuguruka wewe mko inge nzane agakandi kanjye maze ego ko manu zikora mukecuru azanye inkoni ko uravuga iki ku kirego Teacher Bosco asiza kuri za Cedri nta kindi mbivuga uretse kuvuga ko mbeshyira Teacher Bosco n'umwarimu hano abantu bose bizera yaba abandi barimu n'abanyeshuri none ngarakubeshyira Headmaster wowe ntuzi ishyari ishyari yego biba byo kuvuga ngo ngewe ngo naciye mu idirishya ngo naje ku ishuri nasinze nuko mbeshyira kuko kuva navuka sindasoma no kunzoga nibyo n'ukuri kose Cedri ko maze kugezweho ibirego byawe byinshi bivuga ko usiba amasomo ko hari n'igihe usiba test ibyo ntawe bitabaho niko akunda umuntu aba atameze neza ntaze kwiga none se Cedri ni inkuru iperereza mu bandi banyeshuri ngasanga ibyo Teacher Bosco kurega rukuri uremera igihano cyose ndi buguhe ariko rero master rwose ngiye nkubwije ukuri yaramuhute aramana ndabyanga nyine kuko nabibonaga ko mfite kajigi mbese ibintu byo kujiginya nsubiza icyo nkubajije ni nikorera iperereza ngasanga ibyo akurega ari ukuri koko yaragufatiye mu makosa yaguhanukanga gukora igihano ukamusuzugura nkwihanire kunyirukana se nakubwiye si ubwa mbere bakurega hano mfite ibirego byawe birenga kimwe urumva kandi ntidushaka umunyeshuri ufite imyitwarire mibi hano hatutazanduza abandi bana uratinyuka ukabwira umwarimu kwigisha ngo gufite ishyari ntasoni
Ariko ndakwinginze maso, mureke ndabyemeye, reka nkore igihano tica yari yampaye, ndacyemera rwose. Icyo yari yaguhaye ntigishoboka. Yaguhaniye amakosa yagufatiyemo, none hiyongereyemo n'irindi kosa ryo kumusuzugura. Hiyongereye ikosa ryo gusuzugura umurezi wawe. Niyo mpamvu ugomba guhanwa by'intangarugero. Yibaba we nsabye imbabazi. Subira iwanyu uzagaruka nyuma y'iminsi ibiri. Uzanye n'umubyeyi wawe. Koko se master. Turakize umukiriya utanga. Nuko ariko kagwazi rwose urahimbarwa. Ariko ziko nta byanjye bushoho. Gute se? Ndabyinira amafaranga utanyeretse. Ariko urumva nakubeshye kuko kankwa bayampaye. Bayampaye yose gusa banyandikiye sheke. Ngo iki? Banyandikiye sheke yewe. Ngo nzajye kuyibikuza rwose kuri banki. Naciye ku kabari nyereka bamwe mu bafundi dukorana rwose, kuko n'ubwa mbere rwose mbonye amazina yanjye Bushombe Yohani Maria Viviane yanditse kuri sheke. Ubereka amafaranga yacu, none abajura barara baduteye Bushombe. Nawe yanyiba yewe, kuko niho batwara sheke itamwanditseho ngo bayamuhe. Nanjye yanyereke rero. Oya yanyereke nyakore. Ariko se yaba we dore umunsi buhire. Ariko umunsi buhire. Abaje ni beza. Shombe na Kankwanzi basezeranye. Iye. Ose twasezeranye wowe ko twabonye amafaranga. Nakubonye amafaranga. Yewe. Uzi ko sigaye uvugisha. Wabimbwiye ngo ari. Urumva twasezeranye ko twabaye abakire ubwo. Wabimbwiye ko ari cheki yawe Bushombe. Inguki. Ariko uragira ngo n'amafaranga asanzwe kankwa. Ntabwo ari amafaranga asanzwe yewe. Sinakubiye ko baduhaye sheke. Niba ari seki birayireba. Yazane nyarebe nanjye. Ntabwo ari seki yewe ni sheke. Rwose sivuze ndakubwira ngeze he. Uye yanyereke ariko. Ariko uragira ngo ndakubeshya. Nakubiye ngo ntabwo ari amafaranga. Do, reka nze. Ureba. Ye. Ndurindiguzi n'iyi. Cyore, aka gapapuro se niko kariho amafaranga baguhaye Bushombe? Ntugakinishe rero, karakomeye cyane. Oya, genda. Niko kagomba kuyamesha kuri banki. Ese kudashaka ko ngakoraho, mpano nirebere. Ariko se urashaka kuyishikuza itundi. Itundi nyikwereke neza rwose. Nanagusomera ibyanditseho. Ariko ubwuza amatsiko mfite. Kagwazi wawe itangiye we, ndakugira ngo nabishaka ngo nange we. Urayitangiye Kagwazi wawe ngo ubu koko. None se nago twakongera kuyiteranya. Ayiwe, iki kibazo Kankwanzi ateje Bushombe arakikura mate. Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi Activite na Aurora Wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.